Amaho uri kwiruka ujya. Ubundi umugore. Nawe icara aho ngaho, icaraho, icaraho. Dada, bimeze bite? Bimeze neza. Akazi biragenda? Sha, biragenda pe. Ndabona umaze kurimenyera. Maze kurimenyera. None se watinze no kuza ngo umuhamagare? Yahise kandi. Mutesi uramuzi? Mutesi? Iyi ndamuzi. Muteretana na Karafe? None se baratandukanye? Ya, nta makuru mbifiteho. Nabonye mutipe amusohokanye. Bameze neza pe. Byacitse mu muhanda. Mu muhanda Mutesi? Yego, yari yashinyitse amenyo yayaje. Ayasi. Cyane Karaferi wabonye ahubwo we warebye nabi. Niboneye Mutesi ngiye kuno n'amaso. Mutesi nzi ko nzi ko atakora ibyo bintu ra. We nta makuru ufite ushaka. Umva ngiye namwiboneye Mutesi ni we. 100%. Oya. Wowe ahubwo uza kubibazaho Karaferi. Uzi n'ikindi? Kane nshaka ukuntu ndi bushake Karaferi. Babaze nimba baratandukanye. Ariko se ko nzi ko ari magara ntunsige baba barapfuye. Abakobwa bo muri iyi minsi ntabwo bazi mu nzira, mu muhanda, baseka n'undi muhungu. Kundi nyine ubu ngubu nose ubwo ngubwo. Oya ariko ntabwo ndi kubyumva. Umva wowe uhamagare Karaferi muhure mubiganire wumve nyine ukuntu bimeze. Yewe we, mbega iryo Karaferi yabagushije. Don't want peace. You don't know why it's going on. You are a bad boy. Nkubonyera nagushakaga. Aho nshakaga? Nanjye kumparira. Nagushakaga. Ibintu wa mushiki wanjye ejo bundi yambwiye. Yakubwiye ngo iki? Harya ntaba nihuse wenda. Wa musheri wawe muracyakundana? Shenge turakundana rwose. 100%. Ngo mura? Turakundana 100%. Yewe. Murakundana ko? Wese ni ibiki? Yamubonye gutya ngo mu muhanda. Uretse tuba tuva mu muhanda turabona twicara. Yumva izo nkuru uri kumbwira ariko uzumva neza. Ushaka ahantu twicara izo nkuru zimbwira. Ndakubwiye ngo amazi si yayandi. Wiki? Ubu Igihe dore tuhageze reka tuba twicaye hariya. Ko ndumva izo nkuru urimo umbwira. Menya ko uba uri hafi uba mukeba wo mu. Numvise atari inkuru yoroheje. Ko numvisha atari inkuru yoroheje ra. Umva, wenda nawe wigenzurire, ariko ndabizi mushiki wanjye ntago yambeshye. Ubundi wa musheri wawe muracyakundana? Shiranye turacyakundanye, tumeranye neza rwose, nta kibazo gihari. Ubu amazi si ya yandi cyane, ndabikubwira ukagenda kubeshya. Amazi si ya yandi, afite agasore ngo keza, k'agasore koko k'agakara, ngo bahararanye. Mushiki wanjye agira atya ngo arimo azamuka, ngo abakubitanye nabo bari mu muhanda bari chéri chouchou, ngo chéri wawe nawe yahimbawe koko, yasetse ntako atagize. Ngumva ngo amenyo yayanitse, nyashi zabaye nyashi, zenda zikoza hirya yongera zigarura hino, ngo basetse koko, ngo bafite utuntu barimo bagenda barya mu nzira bagira bate. Ese Jado, kuzi kuri inshuti yanjye magara, izo nkuru waba uzihagazeho cyangwa shana ibyaha byo kugira ngo duteranye niturangiza mwikundanire? Ako se ibi ni ibiki? Ubu urabona ku myaka yanjye, reba ukuntu ngana, nawe urebe uko ungana, ndi uwo kujya gutereta umuntu utereta? Yego ndi muto kuri we, ariko sindi muto cyane. Ariko wumve ngo nta mugore ufite, niba wanabiteganyaga ubyibagire. Se Jado, ndabizi kuri inshuti yanjye kandi magara, kandi nzi ko utambwira inkuru umbeshya. Ese mushiki wawe imba koko yarababonye, byibura yaba yarakubwiye ahantu, yaba yarakubwiye amakuru y'ahantu berekeje? Ampaye inka, dore ngo ababonanye ubugiraka kabiri kose, ngakunda kuhabona bamanukana hano mu ikorosi. Buriya rero ibyo nakubwira yewe, urumva naravuze ngo ngiye kukubera umuntu mushyashya mu buzima bwawe utigeze ubona. Ariko se aho rero ibara hano hakurya uri kuhabona? Noneho uzengurutse amaso yawe neza urebe hariya, uri kubona hariya hari ibiti byiza, inyamaswa ziba zigenda ziririmba. Hagati y'inyamaswa ziryana ni inyoni, tumva inyamaswa yawe ni inyamaswa ziryana. Ukuvuga ngo ibyiza byose byose biba biri aha ngaha. Noneho ikindi kintu cyiza cyane, hari umuyaga mwiza mwiza. Ubu muri mu biki? Aho ngaho utanibe, ubu ntitubafasha. Wabibonye ibyo nakubwira? Inshuti nikimara kubura inshuti yanjye, ibi byose niwe mbikesha. Agahungu ubundi aka gasore ni akahe? Icara hasi. Uraje ugiye kutu uruwahe? Gasore undi ni akahe? Uyu mukobwa uramuzi? Hagarara aho ngaho, ntagire umwe uhaguruka aho ngaho. Oya tubwire, tubwire uyu mukobwa uramuzi? Yanyoheje. Akoshi iki ko nawe ari aho ngaho muhera mugira amabi? Ubu muri mu ishyamba mumara iki? Mwicare hasi vuba. Yanshutse. Tonde gato. Amuha iryinyo noneho. Tonde gato. Niko. Ako urashaka kwiruka ujye? Mwicare hasi. Mwicare hasi. Ishyamba mumara. Ugiye gucara hasi. Icara hasi. Mwicare hasi. Navuze ngo icara hasi. Icara aho ngaho barakuzi. Sheri biki? Icara hasi, icara hano. None nta kintu batugera. Banze nkubwire. Ubundi wowe ugenda na shwanjye gute mu muhanda? Bakabimbwira nkagira ngo barambeshye. Mubyiboneye se? Ariko kanze nkwereke. Inyana y'imbwa igihe. Amaho uri kwiruka ujya. Ubundi umugwanyi Nawe icara aho ngaho. Icaraho. Icaraho.